Hello guys, tugiye kubana muri iri somo ry'uyu munsi. Noneho tugiye kureba ngo ese ni gute wareba televiziyo zose zo ku isi, amakuru yose ukajya uyabonera ku gihe. Ikintu ndaza gukora hano muri screen, nawe nicyo uraza kuri bwakore, tugakomeza kujyana akantu ku kandi. Kandi nyaboneka nkwibutsa, nimba uri mushyashya, ntiwibagirwe gukanda subscribe kugira ngo uze wiyunge ku muryango mushya wacu. Ukigera hano kuri Play Store, urahita wandikamo ijambo TV Garden. Urandikamo TV Garden, TV Garden, wandikemo TV Garden. Uraza kudownloadinga iyo ndaza kukwereka. Iyi ni Radio Garden. Iyi nayo wabishatse wayidownloadinga ushaka kujya wumva radiyo zose zo ku isi, ariko twebwe kubera ari televiziyo nyine, uraza kudownloadinga imeze nk'iyi ngiyi. Reka mbanze nyikwereke hano muri screen, kugira ngo wayibonye. Ni iyi ngiyi TV Garden, iyi ngiyi niyo ndi kukwereka. Urayikirikaho, numara kuyikirikaho urategereza gato igere ku 100. Urabona ko iri kwihuta cyane. Okay, irahita muri screen yawe ubona hahindutse gutya. Nubona hahindutse gutya nyine, uraza kuri bwa scrolling, urebe nyine aho uhita ushyiramo igihugu cyawe. Reka turebe R, kubera igihugu cyacu gitangizwa n'inyuguti ya R. Urascrollinga bidatinze uhita ubona Rwandaise Republique, uyikirikeho. Numara kuyikirikaho nyine, uraza kubona radiyo zacu zo mu Rwanda, uraza kubona za TV One. Ariko mu kugira ngo twirinde copyright, uraza amajwi yagabanye, nurangiza uyikirikeho. Uraza kuri bwayikirikeho se nk'utegereza gake. Ngira ngo wabibonye, hariho indirimbo y'abandi, niyo mpamvu mpise mpagarika. Rero kugira ngo nkwemeze yuko ibi bintu ari byo kandi bikora akantu ku kandi, reka se nkuyicurangaho gato gato cyane ubyiyumvire. Ngira ngo wabyumvise. Ahangaha nyine ndaza guhita asubira inyuma. Reka ashyireho televiziyo yo ku Isibo TV. Isibo TV naho urabona uko hariho indirimbo. Reka nanone ishyireho BTN TV, BTN TV. Iyo uvugana namwe. Urabona uko bashyizeho agasobanuye. Nyaboneka ibi bintu nubikora akantu ku kandi nk'uko ndi kubikubwira, biraza kukugira akamaro. Kandi ntiwibagirwe gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana muri video zose za buri munsi zitambuka kuri YouTube channel. Reka nkwereke rero iyindi app wakwifashisha, iyi app yitwa Universal. Iyi nayo baza gusabwa kuza kuba uyifite, bari buze kuyigusaba, niyo igufasha kwesitaramo iriya TV Garden. Ukimara kwesitaramo TV Garden, uraza gukirika kuri televiziyo imwe, nibarangiza bahite baguha link kwinjiza kudownloading iyi televiziyo. Baraza kubikwereka, ariko nyaboneka ubikore nk'uko nabikweretse. Uraza guhita wirebera televiziyo ushaka zawe izo arizo zose, zaba izo mu mahanga ndetse n'i Rwanda. Reka duhure muri video z'ubutaha. Rero ngira ngo wabibonye ko bikunda akantu ku kandi. Ciao ciao, reka duhure muri video z'ubutaha.